Boro wanjye rero reka nkubwire, ejo bundi narose inzozi simbera ishoberamahanga, ngiye kubona mbona nari ndi ahantu haryoshye munsi ya kadasiteri ya danje, nukuri. Wowe? Ndagapfa. Wowe? Ndakabura Imana. Wowe umeze nk'isekuru y'abatwara. Amayika rero, ngiye kubona mbona nicaye mu modoka ya rafa ya benzi, kubisemo gitenzi, imodoka itenze igipangu. Ariko se ariko gato, wowe? Ndagapfa. Wowe ufite isura imeze nk'iy'inkungu ngo uri mu ivatiri. Dore, dore, dore narose none, dore ibi biti, ibi bisibyo byanjye. Reka nkubwire rero wa mwana. Ngo uzagura imodoka? Oya se. Wowe? None rero hari n'ikindi cyanteye. Cyakora uguze imodoka Hari byakubera. n'ikindi cyanteye agahinda. Naje i Kigali nzi ko nyine hari, nari nzi ko ameze nko mu kindi gihugu, noneho ndaza nshyitse i Kigali sha, mbura na chéri mwiza, umukobwa mani ndamukunda, ariko mbigira ibanga. Noneho najya njya kuryama nkabura amahwemo, nkabyuka nabyimba nabyimbye amaso kubera kumutekereza cyane. Mbese iyo wamutekerezaga ubwonko bwazaga mu maso? Nibwo nyine. Amaso akabyimba. Ndagapfa se, ntabwo ubyumva. Noneho umva sha, ko namukunze cyane, umunsi wo kubimubwira akambwira ngo ni uko ibibazo. Uzi impamvu se? Wowe buriya abakobwa, ureka nkubwire, buriya abakobwa we jya ubaseriye. Oya. Njyewe wanjye naramuririmbiraga nkamugira ute, ariko ubwo yaranyizeye, azi ko ndi umuntu w'umukire, kandi nta bukire sibye iki gitwe kingana na bisi. Yego sha. Nta kindi mfite, nawe urabizi. Nibutse karirimbo keza nzaririmbira chéri wanjye. Numvise ngo ngakubwira. Ngaho mbwira. Ngakubwira hehe ko nzi kuririmba, kuririmbira aho wumve se amaye inka rero. Ono kwitesha my love, mfite impamvu 100 kuvuga byanze ntanaca amarenga, ni wowe nkunda nsanzuri umutima mindani, oh, wava mute ntibikunda. Urambaza iki? Uzi kuririmba. Kagira inka. Ariko hari ikintu kimwe utazi. Oya. Ntabwo abakobwa bakunda ko baririmbira ibihangano by'abandi baririmbye, ahubwo abashaka ko nyine mukora utuntu tw'utumaji, uko yumva nyine akumva ibintu bishyashya mu matwi atigeze yumva. Nka chéri wanjye yitwa Mahoro. Oya. Ariko uzi ukuntu nahise muhimbira akaririmbo? Nahise nkita Mahoro yanjye, ribagiza ryanjye, munezero w'umutima wanjye, kubera ko yumvaga nta handi hantu yigeze yumva. Yahise arira. Oya. Arize, ndavuga ati: "Bigenze ute se?" Arambwira ngo: "Hoya, komeza, komeza, ni byiza, ni byiza, ni byiza." Kiriya se kivuye hehe noneho kandi? Indege. Ni akanyoni, ni akanyoni. Madamu nanyiyongoza muvuni musatu. Clever G, bakwimitse se, bakwimitse se, wagiye unywa nkeya mwana. Senkawe. Inzu reba ukuntu wabaye nk'igisiga, uzi ko umeze nk'icyane. Uzi umugani. Edo ari no kuduseka. Ngaho taha ujye mu rugo. Inde? Ujye kuryama uruhuke. Nta muntu w'umugabo ukwiriye kumera gutya. Dore inda yiwe. Mwingegera. Ntungwa. Indangagaciro zawe. Dore. Kumara icyaro mwangegera. Dore bo. Dutuka se twasanga. Taha, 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 taha. Tasha. Taha, taha nyamuneka. Dore. Watasha mugabo. Inde? Dore. Ga. Umuntu w'umugabo gusa abana bawe. Wagendaga gake. Naragukunze ndavuga sengusoma ngo mwe. Arararara. Si ubugabo. Ngaho. Koko ako wa kigabo agahamba. Kabita sha. Tu. Mujye munywa nkeya sha. Turamuhamisha sha. Mujye munywa nkeya, ibintu by'ibigabo. Tu kugahera. Unywa inzoga ukaba ikigoryi. Jeje. Zamba kubita sha. Bitosha. Madamu nanyiyongoza muvuna musatu, ariko.